Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Mumenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Dusome kenshi tumenye byinshi, muhore muduha urubuga rwo gusoma, bizadufasha mu buzima. Mume urubuga nsome. Ndabasuhuje abanyeshuri bo mu mwaka wa 3. Nitwa Fideli, umwarimu wanyu w'ikinyarwanda wo kuri radio. Nizere ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi kugira ngo babafashe. Murasabwa gutega amatwi mwitonza amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Muriteguye? Abana, mwakoze umukoro umwarimu yabasigiye ubushize? Mwibuke ko umukoro wari wo kubwira abo mubana mu rugo inkuru babasomeye ndetse n'iki twigisha. Mwasabwe kandi gusoma izindi nkuru mu bitabo byanyu n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Mwagombaga kandi gushushanya igice cy'inkuru cyabashimishije, hanyuma mukacyereka umuntu mukuru mubana mu rugo. Nyuma y'isomo, muze kwereka umuntu mukuru muri kumwe umukoro mwakoze kugira ngo abakosore. Abanyeshuri, muribuka inkuru umwarimu yabasomeye mu isomo ry'ubushize? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'iyo nkuru, cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta muntu wundi muri kumwe. Murakoze cyane. Inkuru umwarimu yabasomeye ubushize ni Mukaneza na Kagabo. None se, ninde watubwira iki nkuru Mukaneza na Kagabo yatwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twigiye muri iyo nkuru. Murakoze cyane. Mu nkuru Mukaneza na Kagabo mwizemo ko siporo yongerera uyikora amahirwe yo kubaho igihe kirekire. Imurinda kandi zimwe mu ndwara nk'indwara z'umutima, indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, indwara zifata ingingo z'umubiri, diyabete n'izindi. Siporo kandi itanga akazi, kandi abayikora babigize umwuga irabakiza kuko bahembwa neza. Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, isomo ry'uyu munsi riboneka mu gitabo cy'ikinyarwanda cy'umunyeshuri kiri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ushaka kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rwa 233 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Numa karitse ku nkombe z'ikiyaga, gatera amagi atanu mu cyahari. Haciye igihe karaturaga, hava mu twana kakazinduka, kajya kudushakira ibyo kurya. Umunsi umwe ingona zishaka gukarurira utwana twa Kanuma, tuzibonye turigurukira, tugenda tuvuga tuti bayi bayi ngona gugu gugu, bayi bayi ngona gugu gugu, tuti bayi bayi ngona gugu gugu, bayi bayi ngona gugu gugu, tuti bayi bayi ngona gugu gugu, bayi bayi ngona gugu gugu, tuti bayi bayi ngona gugu gugu, bayi bayi ngona gugu gugu, tuti bayi bayi ngona gugu gugu. Abanyeshuri,
mureke mbasomere interuro imwe inshuro ebyiri muze kunkurikira uko nsoma kuko hari ikibazo nza kubabaza nyuma yo gusoma. Ibibiri biri mu murima wa Mubirigi. Mureke subiremo ino nteruro ku nshuro ya kabiri. Ibibiri biri mu murima wa Mubirigi. Ngaho nimunkurikire mbabaze cya kibazo. Ni izihe mbogamizi nagiye ngira mu gihe nasomaga? Reka nsubiremo. Ni izihe mbogamizi nagiye ngira mu gihe nasomaga? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Byiza cyane. Imbogamizi nahuye nazo mu gihe nasomaga nuko byagiye bingora gusoma amajwi ajya gusa nyakurikiranya. Namwe siko mwabyumvise? Reka nongere subiremo interuro yacu. Ibibiri biri mu murima wa Mubirigi. Ngaho nimugerageze kuvumbura ubwoko bwa bene zino nteruro. Bwira umuntu mukuru icyo wabitekerejeho. Murakoze cyane ku bisubizo mwatanze. Bene izi nteruro zitwa amagorane. Amagorane ni amajwi ajya gusa bari mu nteruro imwe bigatuma bigorana kuyivuga. Iyo umuntu avuga amagorane aba ameze nk'uri mu mukino w'amagambo. Amagorane afasha kandi abantu kwitoza kuvuga amagambo agoranye kuvuga. Twige Ikinyarwanda. Mureke noneho dukina umukino wo gusubiramo amagorane neza. Turabikora dute rero? Ndaza kujya mvuga interuro vuba, hanyuma namwe muyisubiremo vuba vuba. Nusubiramo iyo nteruro neza, uraba ubonye inota. Nudasubiramo neza iyo nteruro, ubwo nta nota uraba ubonye. Ku bafite ibitabo murambure ku rupapuro rwa 233, tujyane kuko interuro zose tuza gukoresha ziri kuri urwo rupapuro.
mureke dutangire. Nk'uko nababwiye, muraza namwe gusubiramo interuro vuba vuba nk'uko nza kuba nabikoze. Kugira ngo mubashe kumva amagambo agize buri nteruro, ndajya mbanza kuyivuga ijambo ku ijambo, hanyuma ndaza kuvuga iyo nteruro vuba. Ubwo rero umuntu muri kumwe arajya akurikirana arebe niba iyo nteruro wayivuze neza cyangwa utabibashije. Twige Ikinyarwanda. Interuro ya mbere ni umusatsi usutse, umusereko, urushya, isokoza. Reka nsubiremo nihuta. Umusatsi usutse, umusereko, urushya, isokoza. Umusatsi usutse, umusereko, urushya, isokoza. Ngaho nawe subiramo wihuta. Interuro ya kabiri ni ta, izo, njyo, uze, urye, izi, nzuzi. Reka nsubiremo nihuta. Tizo njyo uzurya izi nzuzi. Tizo njyo uzurya izi nzuzi. Ngaho nawe subiramo wihuta. Interuro ya gatatu ni isha, y'umushi, y'ishashi, ishotse, icitse, ijosi. Reka nsubiremo nihuta. Isha y'umushi, y'ishashi, ishotse, icitse, ijosi. Isha y'umushi, y'ishashi, ishotse, icitse, ijosi. Ngaho nawe subiramo wihuta. Interuro ya kane ni maze, amata, masa, amaze, amasaha. Reka nsubiremo nihuta. Maze amata, masa, maze amasaha. Maze amata, masa, maze amasaha. Ngaho nawe subiramo wihuta. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Uyu munsi twize interuro 5 zirimo amagorane. Mureke dusubiremo imwe kuri imwe kugira ngo murusheho kuzibuka. Nimureke dutangire. Ibibiri biri mu murima wa Mubirigi. Musubiranemo nanjye. Ibibiri biri mu murima wa Mubirigi. Musubiremo mwenyine. Tujye ku nteruro ya kabiri. Umusatsi usutse, umusereko, urushya, isokoza. Musubiranemo nanjye. Umusatsi usutse, umusereko, urushya, isokoza. Musubiremo mwenyine. Tujye ku nteruro ya gatatu. Tizo njyo uzurya izi nzuzi. Musubiranemo nanjye. Tizo njyo uzurya izi nzuzi. Musubiremo mwenyine. Tujye ku nteruro ya kane. Isha y'umushi, y'ishashi, ishotse, icitse, ijosi. Musubiranemo nanjye. Isha y'umushi, y'ishashi, ishotse, icitse, ijosi. Musubiremo mwenyine. Tujye ku nteruro ya gatanu. Maze amata, masa, maze amasaha. Musubiranemo nanjye. Maze amata, masa, maze amasaha. Musubiremo mwenyine.
uyu munsi byashimishije kwigana namwe isomo ry'amagorane. Mwabyishimiye namwe? Niba mwabyishimiye nimwihe amashyi. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri 134 akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye harimo na TVET. Dutega amatwi umukoro. Muraza kwandika interuro imwe mwafashe mu mutwe irimo amagorane hanyuma muyisomere umuntu muri kumwe. Ku bafite ibitabo muzasomere kandi abantu mubana interuro zirimo amagorane zose twize. Nimurangiza gukora umukoro muzawereka abantu bakuru muri kumwe kugira ngo barebe ko mwabikoze neza babakosore ku byo mutakoze neza. Tuzakomeza ubutaha. Muzibuke gukurikira iki kiganiro. Turasaba umuntu mukuru mubana kuzaba muri kumwe kandi abafite ibitabo muzabe mubifite. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Igihe mubishoboye kandi mwakomeza gufasha abana banyu mwifashishije ibitabo biboneka ku rubuga rw'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda arirwo e-learning.reb.rw ndetse no kuri REB YouTube channel. Nimufashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Naho ubutaha. Babyeyi, iri somo ry'ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa REB e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. bizadufasha mu buzima. Mume urubuga nsome.